nkimara kubwirwa wampamagaye yarambwiye ati Resteri turashaka kugukinisha akantu uko gukina wambaye mini ndavuge se mini ko ntazigira zizavahe ati nta kibazo zaza tuzi gushakira nyine natunguwe nkina bwa mbere muri Papa Sava nakinnye ntashye ubukwe ngiye na ndimbati ndimbati yambaye ibiprizo nanjye nambaye akameni nyine tuvuga ngo twatwitse ngo twimanukire nyine twigire mu bukwe bo badashaka ko tujyana kandi turi abantu bakuze tugomba kwiyubaha tukambara neza barabibonye rero ubu ngubu tugisigaye tujyana n'igihe na viziyo umuntu arakubona nyine yabaranakubonye n'uwo mu cyaro abazi kukubwira ngo este waratwitse bateste watwitse kabisa muri Papa Sava wambaye mini kare akameni wagakuye kutanyukagira ari we rurinda rero twisanze turi kumwe n'uwo bita Graciane Nitegeka rurinda nyimara kumwangira kubyara undi mwana we yari ifashajya mu bagore kapita wanjye yaravuze ati urumva nyimara kugwa beshi barababaye baravuga batabana be barabaho bateko ari we wari ubatunze natunguwe nuko nyizana ubwenge nabonye wa mu kapita wanjye wa mu kapita urumva yari boss se buri koko yari kapita dukoresha mbona yangezeho nyine urumva ikibazo cyaravutse ati mu mama yituye yakoze accident ikomeye bansangaho yo barandeba nyine ahantu rona babariye ubwo nyine nkiraho nubwo nababajwe nuko nituye nakoranaga n'umufundi wari marume nuko ibintu atabikurikira ngo abyumve ko yambabaje nuko arantuka nyimara kwitura ubwo urumva yabibwiye abantu ngwiyo ibiri yabiti bimugira gutya urumva ndo umubyeyi yakoze ku myanya y'ibanga y'umumama aravuga ngo iyi mugira icyo nanjye mbasoza nzere kumeze neza cyane ugira umuco byose bya bitandukanye amajyepfo mu gihugu rwasoza ningira zuba namwe muri mu mujyi wa Kigali nizere kumeze neza cyane kandi mufata umwanya cya mbere no kwirinda iki cyorezo cya coronavirus mwa bantu mwe utarakirwara aragera ngo arabeshye ariko wakirwaye wahita abona ko ari indwara rwose iri sereye cyane kandi irimo kwica so imbere yacu hari umwe mu bamama navuga ko ari umwe mu bantu nka bane cyangwa batanu mu Rwanda bo bamama barimo gukina neza mu mafilimi agiye atandukanye haba muri Seburi Koko haba no muri Papa Savuga niba ari n'izindi arimo kugenda agaragara maraza kutubwira wenda zitaramenyekana cyane nta kindi musabwa no gukora subscribe like share ndetse na comment nyine twa Big Man kuri kamera ho Joshua abenshi bamuzi nka Esther na Nyiragitariro ubwo nyine tugiye kwandika ibyo cyane byo bitandukanye dutangiye twakira murakoze nkuko amakuru ni meza turashimira Imana meze neza cyane yego Kuno meze neza. Yego murakoze. So nange mvuga amazina Esther cyangwa Nyiragitariro ubundi amazina yawe nyakuri naya. Amazina yange ni twabeza Leo Kade nyine kuri ayo ngayazwe y'umurimo Esther cyangwa se Nyiragitariro. Yego. So hari ubuzima umuntu usanga yaraciyemo cyangwa se amateka yamubayeho ku buryo naho yicaye ajya yibuka kumva ko ku mutima ari uburyo asuherewe cyangwa se nk'ikintu kigeze cyikubaho ku buryo ugeraho ukakibuka ukavuga ati man barakoze kuba narancishe nko muri experience kuko inshuro ya kabiri kigarutse ntago akongera kuba barandakenye nyine pardon nuko buriya umuntu yaturunye ubwonko agatekereza hari igihe umuntu yibuka nk'ikintu kiba cyaramubayeho akababara akagera agahinda ariko nyine byose kubera kuba warabinyuzemo ukumva biragize ni rimwe na rimwe abana njya mbaganirira none nabaganirira nkabona ngiye kubakomeretsa ku buryo hahandi nshaka kubiba urwangano mu bavandimwe mu nshuti nkabireka kuko ngira abana banyumva cyane banyumva rwose naho barinda bashimira baranyumva iyo mbabaye mba mbababaje ubwo mbabwiye ngo wambabaje bahita bakwanga ando nibuka ikintu kigeze kimbabaza kusiba muri njyewe kikarurera hagataho nkirwana n'ubuzima bwabo n'izi mirimo itandukanye abantu benshi narabibabwiye nize kudoda niga gutaka niga gufuma yewe nkora ibintu byose hahandi nagiye nkora n'ikiyede bumuyede nkajya mfasha nkahereza ibyo guhereza bivaho niko nagendaga ubwo nzamura nk'inzego nkuko ushobora kuva ku bufundo kagera kuba umwenjeniyeri noneho ngewe nabayaho nkajya mpereza abafundi mva ku bufundi njya mu bintu byo gukotera mva gukotera ngeraho nsiga amarange mva mu marange
ngera mbese izo nzego zose ngena nzirangiza ariko ahantu hamwe nababaye cyane nigeze ndi mu kazi buriya seburi koko anyigisha ikintu ni ikintu kitajya kimva mizina seburi koko nakoreraga nubundi umugabo bitaga seburi koko akaba ari umubosi bubakishaga ibigo by'amashuri amakazi bitewe rero ko ahantu hose nakoranaga imbaraga nta muntu wanyimaga akazi aravuga ati uriya mugore nta nebwa akanyubaha ku kazi ni nabwo nageze mu rwego rwo gusiga n'amarangi ariko nkiraho nyikotera urumva mukorera naje kurira ndurira nubakanaga n'abafundi urabona haba hari ibikwa ugende umuntu yurira igikwa cyambere urumva muri finissage ni hejuru cyane ndurira cyagikwa twari twicayeho abafundi bari gufungira hejuru nyine byari finissage nanjye ndi gukotera mu tuntu zatwo hejuru cyagikwa kiramanuka kikubita hasi muri rigore urumva burangiye nari nzi ko umuntu apfa atabyumva ari kupfa wumva namanutse numva byarangiye byanga byakunda ntari bubeho ndamanuka nitura muri rigori cyagikwa cyose kinyituraho kimaje kunyituraho umwuka waraheze ubwenge buratakara ntubwenge banteruye aho ngaho banjyana kuri satire du sati twegereye bamvana kuri satire du sati bantrasfera ibyumba kuri hopital ubwo naraye ndi muri koma mu gitondo umuntu wankoreshaga w'umukapita wanjye aravuze ati urumva nkimara kugwa beshi barababaye baravuga batabane barabaho batekwa ari we warubatunze natunguwe nuko nyizana ubwenge nabonye wa mu kapita wanjye wa mu kapita urumva yari boss se buri koko yari kapita udukoresha mbona yangezeho nyine urumva ikibazo cyaravutse ati mu mama yituye yakoze agisidi ikomeye bansangaho yo barandeba nyine ahantu rero nababariye ubwo nyine nkiraho nubwo nababajwe nuko nituye nakoranaga n'umufundi wari marume nuko ibintu atabikurikira ngo abyumve ko yambabaje nuko arantuka nyimara kwitura ubwo urumva yabibwiye abantu ngwiyo ibiriya biti bimugira gutya urumva ndo umubyeyi yakoze ku myanya y'ibanga y'umumama haravuga ngo yimugira icyo narababaye numvaga ntazamubabarira kandi yari marume wanjye icyo kintu cyarambabaje gutukwa ku kageni narindi gucira abana inshuro nago ubwo buzima nyine nanyuzemo kugira ngo abana banjye bakure nzabwibagirwa nicyo kintu cyambabaje mu buzima nanyuzemo bwose kuba narakoze agisida nkagira impanuka ingana icyo uwakandiriye ngo avuge ngo pole sana akaba ari wuvuga ngo iyagira cyawe bintu nako namubwiye ruri nataye umutwe uzawutora ugire ibiri dore n'umwe ntacyo kumariye akandi nakinye rero nakantu yambwiye ngo ariko este ngo shenge disi nguziko mbese naragiye njyewe njya kwa esperasiya ariho umununuza ariho kwa muyobozi njya kuvuga ibibazo byanjye kuko twari twaracanzwe n'ibibazo by'amafaranga nashakaga kugurisha inka narindagashaka kugurisha isambu cyangwa se ye kugira ngo agurishe ajyane nanjye ngire ibyo njyana nuko rero turagenda mbisikana na rurinda avuyeyo noneho njyewe nijyana nka misi ndeba nyine nuko nyine arongera arambwira ati disi warasaze ahari ntuba muzima nayo ibyo bintu irebe mbitekerejeho ukuntu nagiye gutya nkina nka misi kandi ku muntu w'umukecuru nashaje ako kantu karansetsa n'ibyo bintu byagiye binsetsa wazamupe kandi kraje kuko urimo kugenda ugaragara cyane kuko mbere twakubonaga muri seburi koko abantu bashaka kubona uri mu kababaro ariko uburyo waje muri papa sava nono ibintu byose bitubudumbanye bitubivanga ubona ko ni byiza kandi kraje pe ndabashimiye kubw'igitekerezo cyanyu mwagize cyo kugira ni ibintu byiza cyane kuko iyo mwadutumije nk'uku ni beshi babafana bacu batubona baba badukumbuye kubasangiza ubuzima bwacu twanyuzemo urumva ni by'agaciro hari aba bavuga bati wenda bambonye nambaye neza bambona muri biriya baravuga bati buriya kuko hejuru yuko hari abantu beshi batubona tuvuge ukambona wahura nanjye umumama umudamu wawe atanzi kavuga tuzi ko nahuye na Esther aterakada Esther se wahuriye nawe muri kira cyaro ko Esther ari umunyamugi ari umunyakigali bazi ko twabayeho mu buzima bwiza bw'ikigali turi babandi batazi uyu ni umuntu umubwiye ngo nzi guhinga ngo ese yampamagara ati Esther uri hemvuye nagiye gushaka ubwatsi bw'inka aravuga ati Esther ibyo bintu bibaho ariko twavukiye mu buzima bugoye mu buzima buturuhije hahandi tutari tuzi no kwambara inkweto ubu ngubu nyine nakubwiye ngo nunkenera uzongera ikindi kiganiro
umva uziko twambaraga inkweto bakadukubita baradukubitaga nageze mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza ntazi kwambara inkweto rimwe yarigenda nazibaga mukuru wanjye nkazambara nazigeza ku ishuri ati subizayo dore ko wigize ishinzi wihirangaza witurangariza abana subizayo urumva icyo kinwe kuki ntiyakibagiwe ku musaza rwose yatuzanira iryo terambere akatwambika inkweto tutaruzi kugiye dutwaragendaga imyati gasaduka igasaduka wagera mu rugo ugafata umushyo icyuma ugafata n'amavuta y'inka ukiyota kugira ngo umwate mu gitondo byuka wakize urumva ukagenda ugasitara inzara zawe binonjori zaravuye mu kagera urwaye amavunja kubera iki kubera nta terambere twari dufite ibyo bintu ku musaza ndabyibagiwe mana rwose pe abantu bose banyumva bankurikira bareba twiganye niba mbeshye banyinyuze muri commentaire nageze mu gatandatu nta mwana ugendana inkweto inkweto zambaraga abana bagiye segonde bakagenda tukabona bagiye bazambaye ariko wazigezaga ku ishuri bakawukubita hahandi twisigaga n'amavuta bakadukubita baradukubitaga ngo ugiye kwanduza urubaho ngo uratuma urubaho rudafata ngo tushire itari bwandike ngo uranduze twabayeho nabi bagenzi we mana warakoze kuturengera urumva ubwo rero urumva wajyanishije wajya gusa wa Esther Esther ni umwe mu bakarakta bagaragara nk'aho uba ufite agahinda iyo uri kwakitinga cyane ariko ejo bundi twageze gutya tukubona muri Papa Sava noneho tubonaho ntagara agahinda wahinduye ijana ku ijana na biriya bintu bisanisha gute byose kubera ni akazi nyine urabyumva uyu munsi uri bujye guhinga biba bitandukanye n'iyo uri bujye kuvoma rero igitandukanye kiri kuri Esther na Nyiragitariro nuko Esther ari umumama w'umukristo kazi mu rugo rw'abakristo kazi ngomba gukina nyine nitonze muri Papa Sava rero muri Nyiragitariro naho ngomba gukina bitewe nuko karakita zanjye zitandukanye n'iza Esther ntago bikugo ntago bingora ntago byangoye kuko ni ibintu nyine bimbamo ni impano yanjye ntabwo rero impano yangora kuyikoresha yego karakta wenda yakugoye muri Papa Sava yaba ari nk'iyo iyo wavuze ati akantu kangoyemo ukuntu gato yangoyemo nyine nkimara kubwirwa wampamagaye yarambwiye ati Esther turashaka kugukinisha akantu uko gukina wambaye mini ndavuge se mini ko ntazigira zizavahe nta kibazo zaza tuzi gushakira nyine natunguwe nkina bwa mbere muri Papa Sava nakinnye ntashye ubukwe ngena ndimbati ndimbati yambaye ibiprizo nanjye nambaye akameni nyine tuvuga ngo twatwitse ngo twimanukire nyine twigire mu bukwe bo badashaka ko tujyana kandi turi abantu bakuze tugomba kwiyubaha tukambara neza ako kanya urayikinnye uraza kutubwirenda mu rugo aho usanzwe utuye ni igicumbi mu murenge wa Rukomo Rukomo ni ya Nyagatare Rukomo ni ya Gicumbi ntuye rero mu Rukomo Gicumbi iyo ugenda ukomeza ujya gatuna cyangwa se ahantu bita mu Rukomo haba brochette ziryoha nuko nahakurangira yego warenze mu mujyi ko nge Gicumbi nze mu mujyi tarahagera iyo urenze gaseke uragenda ukagera ahantu arahantu iyo urimo kujya igicumbi uzamuka bakoze umuhanda mwiza mu misozi iyo mu misozi buriya ubuvuye gaseke ukagera ahantu ku rusumo ugaca ahantu bigeze baririmba ngo uzagere mu kibaya ahita rwafanda umukoki mudahakanirwa mu manga igicumbi hanyuze umuhanda iyo ndirimbo ya kera yabayeho n'umuntu wayiririmbye uhita urenga muri iyo misozi ibiri itandukanijwe n'umuhanda ukagera mu Rukomo ukazamuka rero ujya igicumbi ku karere yego ntagarikore ubwo impamvu nayo nkubajije gutyo ni uburyo wambaye mini nkeka ko abantu benshi basigaye bafite ama smartphone abantu bose bahise babibona abantu muturanye babyakiriye gute nyine barabibonye rero ubu ngubu tugisigaye tujyana n'igihe na viziyo umuntu arakubona nyine yaba yaranakubonye n'uwo mu cyaro abazi kukubwira ngo Esther waratwitse kubera ko ntago nkihamagarwa cyane amazina yanjye wabizarewe kadi wundi banyitiriraga n'abana kuko ndi umumama w'abana urumva
ariko basigaye kugira ngo nanjye nyine bumve bantera ishema barambwira bateste watwitse kabisa muri papa Sava wambaye minikari ya kamini wagakuye kutanyukagira banzi yo nk'umu mama wiyambika ariko hari ababonye byahindutse byahinduye isura abana bo babyakiriye gute abana nyine kubera mfite abana basobanutse abana iyo umwana yize akarangiza urumva abazi ubwenge pe bazi ko ari umurimo ntibazi ko ari uburara cyangwa kwitesha agaciro bazi ko ari akazi nyine nanjye ntago nakabya kuko nako kamini ntago kari gakabije ntago yari kabije gusa nuko mu bamama bo mu cyaro tutazambara n'imyaka ngezemo ariko iyo ngeze mu mujyi kubera akazi ndatwika ukaza kwimanukira usubira ruko nkaza kwimanukira ndisubirira mu rugo abana bawe bari mu cyekijya abana ni bakuru urandeye ngo ayinda kuse nyine ndumva mama w'abana bakuze pe nyine abana ba urumva abana barangije kwiga kaminuza ni bakuru kere kumwe mutoya uri muri torokome mu bana bawe urubona yesu ubona uzagukurikiza cyangwa ukubibona industry uko ihagaze ntago wakishimira ku mwana wawe gukurikiza nyine kuri njye nabyishimira gusa hari uri gutera ikirenge mu cyanjye mwana wa gatatu mu bana arimo abigerageza narumvishe ngo ari gukina filime n'umumama niwe wari urimo kwiga kaminuza ari we muto n'uwa gatatu mu bana si we muto mu bana n'uwa gatatu mu bana banjye ariko we arimo ashaka kubizamo nuko akiga ariko kubwa ibyo yaranashatse urumva bibangikanije ari ibintu byinshi ariko arabigerageza kuko arimo kuvuga ati rwose dufite cano yacu dushyiraho ibangano byacu urumva arimo gushaka kubizamo kubera ko nubundi yabikundaga cyane yego atari ibanga ubundi wisanza muri sevuri koko gute kuko navuga ko ariyo filimi yakuremye kano kanya kugeza Esther murakoze kwisanga muri sevuri koko namye nakinye nabanje gutangirana ninuza n'ikinamico me natangiranye na museke weya ariko mu buryo bwo mu murenge cyangwa mu karere urumva baravuze bati dutoranye abakinnyi bazajya badufasha gutanga message mu baturage urumva yari umwe n'ubwiyunge natwe bidusaba ko mu byiciro turimo mu nama zaba zateranye nuza se kwa kundi birori bibaho baforoma abo bakinnyi bati muzajya mudukinira nyine baduha amahugurwa museke weye ubwo hagataho baje gukenera abandi bakinnyi ushombe ay Rwanda Jean Claude yaje gusaba gushaka abandi bakinnyi nabo bamufasha muri ibyo bice byo gukinira mu turere cyangwa mu ntara nuko araza aradutoranya urumva nk'umurenge wari utuzi uravuga uti bari abantu bakina muri museke weya bashobora kuba babizi badukoresha amahugurwa ibizami turabitsinda nyine nko mu bantu 130 ndumva twarabonetsemo turi abantu batanu muri abo batanu rero tugenda dukora n'abandi bari batoranije dukorana n'uwa Rwanda Jean Claude mu gihe cy'umwaka hafi ibiri urumva n'urunana rukuru rwari rwatumye nyine Claude wa Rwanda gushaka abo bakinnyi tukajya tubafasha gutanga message zitandukanye kuboneza urubyaro kwigisha ku isuku n'isukura ibintu nk'ibyo Claude rero yaje kuvuga ati mfite abakinnyi beza kandi bwose babahanga adusabira umwanya muri mu runana rukuru ubwo runana rukuru narugezemo 2011 ndumva araho 2011 dutangirana nabo ariko njyewe nkinishwa mu buryo bwo kuri tele nyine gutanga izo message hanze mu bantu benshi wowe ntago wakinaga muri amatonike nayikinagaho nakinaga nyine kuri tele bakatujyana bakatujyana iyo tukajya gutanga izo message ubwo ngubwo byagezemo hagati nahuriye n'abantu benshi nahuriye n'uwo urumva y'i Rwanda Jean Claude yari atuzi mahura n'uwo bitaga Kankwanzi ukina ari umugore wa Bushombe noneho urumva bari bamaje kumenyera nk'umuvandimwe tuza gukomezanya n'uwo bitaga Sharire nawe aduha ikiraka kigendanye n'ikinamico yacaga kuri Radio Rwanda yari yifumba y'ubukire yakoranaga na Minagri byari ibintu by'ubuhinzi n'ubworozi ubwo aho hantu kwisanga muri iyo kinamico nakinaga ndi Karwera hanyuma umugabo wanjye ari Mugaga ari we Rurinda
rero twisanze turi kumwe nuwo bita Graciane Nitegeka turahahurira ubwo ndacyakomeza rero kugira ngo nisange muri se buri koko nuko boss akimara kumva ko agiye ya se buri koko ya yifashishije abo bakinnyi bari bazwi ariko nabo bahageze urumva abantu bose barafashanya havuga ati mwancakira abandi bantu ngewe rero nanjye bamfata nk'umukinnyi w'umuhanga bari bamaje kumenyerana nawe nuko nisanze muri seburi koko yego urumwe mu bakinnyi bagaragaramo rwose mu kina mu buryo bw'agahinda buri kanya ubuganya bo wiganyirira turatuganya tuzituruka kuki amaganya nyine uyukurikiye nashatse nabi muri uko gushaka nabi rero umuntu nyine washatse nabi ntabura gahinda kari agahinda rero nagaterwa gako uretse ko biri kuza niba ukurikira ntago nyigafite cyane ubwo mbere yaho rero nari ndi umumama wazanaga ibintu byo gusenga cyane ariko simbyemeranyeho n'umugabo kubera ko umugabo yashakaga ko njyewe ngira imirimo ngira akazi nkora n'abo bahinzi bajya mu murima tukajyana icyo nakoraga rero nafataga ibintu byakozwe mu rugo tuvuga umugabo niba yarahingishije ibishyimbo bikera byansabaga kwirwa mbyikoreye bijyana ku rusengero ngo ngiye gushima Imana gukora imirimo yo mu rugo nkirwa muri urwo urumva ntitwabyumvikanagaho bigera naho ashaka ko mbyara njye ntabishaka twe dufitanye abana babiri b'abakobwa bagashaka ko nimbyara nzabyara umuhungu ariko muri gahunda nkagira nti se nimbyara umukobwa bizagenda bituma umugabo ashaka umuhungu ntabwo byanciye intege kubera ko nari nzi icyo nashakaga kugeraho nkimara kugera muri ibyo byose numvishe bigiye kumfasha ubuzima nk'uko nabikubwiye cyane ko nari ndi umumama wibana nta mugabo mfite hagati aho kurera abana byari imvune zikomeye cyane kandi byansabaga ubutwari no kudacika intege kugira ngo nzabashe kugera ku cyo niyemeje ko mu ntego zanjye nkimara kubura umufasha numvaga byanga byakunda ngomba gukora cyane abana banjye ntibazasabirize nabo bakazibeshaho uko umurage w'iki gihe urumva ntago mfite umutungo uhagije ku ruhare rwanjye numvaga nta kindi nzaraga abana banjye uretse ubumenyi niyo mpamvu rero nakoraga cyane kugira ngo abana bige bazagera aho bigeza nanjye ubwanjye bazandebe ubwo nzaba maje gucika intege naniwe nshaje ubwo rero nubwo bankwinaga narakoraga nkumva nta kintu bimbwiye rwose ikizima nuko nabaga ndi kwinjiza amafaranga make wigeze gukorera uvanye muri filimi ntangahe amafaranga make nakoreye muri filimi si ubu navuga ngo nangahe we nahereye hejuru niyo mpamvu biri bungore njyewe natangiranye na kontra ntago nakoze bubyizi ngo mvuge ngo ndaje nkurikira kantahe rero se buri koko twayitangiranye na kontara urumva nta amafaranga make nakoreyemo amenshi none winjije rimwe rimwe ugiye kubona umuntu kibarazanye mu ntoki cyangwa se ubonye sheke cyangwa ubonye message kuri telefone yawe wakiriye amafaranga ya naya uzi kaziye rimwe avuye muri filime amenshi se amenshi nakiriye 200 icyarimwe yego kuko byo byano nange ngiye kubijyamo nyine kubera hagataho boss yari yampaye ikiraka nagombaga gukora hanyuma n'umushahara uziramo urumva message rero nabonye ni amafaranga 200 umunsi umwe iyo guce hano ubona abantu benshi barakuze hari aho waturutse hikure kure cyane mu muri byinshi wagiye uca mu byagucaga intege niki washimiraho Imana ku buryo ushobora kuba ati Imana warakoze mu nsubiriramo neza numve ayo wicaye hano uca ahantu umuntu wese kumva uravuga ngo esteri ndakubwira nyiragitariro burya ishimwe riba rihari ntabwo ryabura ariko ugatekereza naho wanyuze hari byinshi cyane wanyuzemo hari byagucaga intege hari ibyo avuga ati mana wo gukinifuza wenda rimwe na rimwe hari ibintu byanciye intege ni byinshi njyewe njya mbwira abantu ngo ku nkuru yanjye ushaka nko kugira ngo mvuge inkuru yanjye byasaba igihe kirekire nkabitangira nkabigeza ku ndunduro gusa mu byanciye intege reka wenda nkwereka ikintu kimwe njyewe mu mibereho yanjye nk'uko nakubwiye nareze abana njyenyine hari igihe ndibuka rimwe umwana wanjye atsinda turokome
kuko yatsinze ari mu gatandatu umbuna Minerval nari nkiri hasi cyane nta bushobozi nari mfite biba ngombwa ko mukomezanya yiga na yine ageze mu wa gatatu aratsinda kandi noneho kubera ko nari mfite uwo mwana w'Ifrayer umuhanga mu rwego rushimishije yatangiye mu wa mbere abo wa mbere arindagera secondaire abo wa mbere ni ukuvuga ngo atsinda yatsinze nta bushobozi buhanitse nabwo bwo kumurihira noneho amaje gutsinda abantu nyine baranshagarira bumva ndi guhibikana nshakisha ukuntu umwana azajya kwiga hejuru kwe abana bagira ukuntu bagira ibyiyumviro byo kuvuga ngo turasaba ikigo cyakuri we yasabye ikigo bamuha ikibutare ahantu muri Gisagara igikongo mu bintu bigendanye n'indimi kandi ubwo mutuye hehe dutuye igicumbi noneho ndibuka intambara narwanye mwana namubwiye se mwana wanjye kuro rutsinze kandi urugenda ari rurerure n'amafaranga nzabibona nta kuntu wakomeza ukigira muri 12 mu wa kane wa 9 gutyo noneho aravuga ati ma imbaraga nakoresheje zanjye zose nkagenda muri kuzipfusha ubusa nti ntajyayo naho sinzajyayo urumva nahirimbaniye kuvuga ngo byibura reka mbone amafaranga mbere na mbere umwana agere ku kigo ubundi nza yangenda nifashisha ubufasha bw'ahandi n'abagira neza none abantu bancaga intege baramwe ko riya nawe ntazi ko hambadika ubundi buriya ni gute abana ko ari amashuri rwose umusaza yatudohoreye biga bakarangiza ndetse n'ubona Bruce akaba yayibona yamujyanye hafi ndetse ndibuka ko hari n'umudirekiteri umwe wambwiye ngo reka tumuhindure tumushyire hafi y'ahantu muri rukomo ahantu hitaga muri bwisige umwana mbona arababaye imbaraga nakoresheje zari nyinshi kugira ngo umwana akomeze agende yige ni naho yarangirije rero ibyanciye intege nibyo byose by'abantu kuvuga ngo azigwamba dikana cyazageraho ubufasha yabukura he ko ari umukene ariko kubera imana ibyo byose twabinyuzemo neza kandi umwana ariga n'abamukurikira bose bariga bagenzi banje ndabashimira ku gitekerezo cyiza mwakoze cyo kumamagaza nka Esther ngo sangize abagenzi banjye ubuzima nanyuzemo niburebure yewe uwumva bushaka azamumagaze umunsi umwe mbuvugeho nitomoye kuko ubu rwose managiye mvuga mu ncamake rero ndabashimiye ko mwagize neza shimira abafana bacu badukurikira rwose mujye muguma mudushyigikire niko kuduteza imbere kuko iyo badushyigikira akavuga abatesteri kuraje ukina neza turakwemera turakukunda rero wabunwe ndangiza none buriya mu byo ushimira urashimira ariko ukanagaye siko bimeze n'umubyeyi ashimira abana ariko akagaye ariko hari aho n'abantu baturengera urabona nahise mvuga nti koko nta kinyura umwanzi umwanzi niyo wamusegura neza ukamusegura ariko aravuga ati ndi kuvunika ijosi uko wakora kose ntanyurwa nk'ubu urabona Esteri mba navuze ku buzima bwanjye anavuga neza pe nkanashimira ariko ukajya kumva umuntu muri komateri ari itomo yarantutse ubwo rero muri make nta uneza rubanda ariko mu by'ukuri abafana bacu badukunda natwe turabakunda kandi bagiye baguma badushyigikire mbifurije ubuzima bwiza murakoze cyane nk'umuntu agushaka yakubona gute umuntu ushaka rero ankeneye amazina yanjye nk'uko nabibabwiye ni twabeza rewo kadi hanyuma nimero yanjye ya telefone ni 07 8 51 31 65 cyangwa se bakashaka kuyatigo 07 2 6 32 63